pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack us if we weren't going back. Konzi ba torotoro twongeye kubasuhuza tunaba ikaze kuri inyigisho uyu munsi yaraza kwibanda cyane cyane kuri bya bintu dukunda kubabwira bicomekwa kuri torotoro. Huko nakomeje kugenda mbivuga mu nyigisho zatambutse, ubundi torotoro icomekwaho amamashini utabara. Ntiwavuga ngo ni amamashini ijana cyangwa se ngo ni amamashini angahe, icomekwaho amamashini menshi bitewe n'icyo ushaka kuyikoresha. Ngiye rero uko bisanzwe nitwa Niyoyita Jonathan, nkaba ndi umwarimu wigisha ubuhinzi ukoranye ikoranabuhanga cyangwa se agriculture engineering, ariko cyane cyane muri option cyangwa se mu gashami ka agricultural mechanization. Nongeye kubaha ikaze rero kandi babwira ni uyu munsi tugiye kuganira ku cyo twakwita kupa kupa ya torotoro, cyangwa se mu ndimi z'amahanga ni tractor slasher. Zengo ni kupa kupa y'iki ya torotoro. Ibyo koko ushobora kwibaza uti ubundi koko akamaro ka kupa kupa ya torotoro ni akahe? Wenda dufatire urugero kuri kupa kupa isanzwe, ya indi dukoresha turi mu rugo, itufashe iki? Ni ugukata jaride yawe, ni ugukata ibyo byatsi byose biba biri aho hafi nyine hafi y'inzu yawe. Hano rero iyi kupa kupa ya torotoro turaza kuyijyana noneho mu yindi domene twavuga ya y'ubworozi. Ariko tutaragera ku y'ubworozi twongere twibukiranye yuko iyi kupa kupa cyangwa se tractor slasher ya torotoro ikoreshwa cyane cyane mu gutegura umurima wawe. Gutegura umurima wawe tuvuge wenda umaze iminsi wenda utari kwahinga neza, hameze n'ibyatsi kandi urashaka kugira gute icyo twita mu ndimi z'amahanga gukriyaringa cyangwa se kuvanamo bya byatsi byose nyine biba bidakenewe. Icyo gihe iyi kupa kupa wayikoresha urumva ko nta kamaro ka mbere cyane cyane mu buhinzi. Wenda tuba tuvuye mu buhinzi ho gatoya wenda mujya mubona ko hari nk'igihe nko ku bibuga usanga nk'ikibuga nka stade wenda kigize gute cyayi gitewemo ibyatsi bisanzwe. Icyo gihe nabwo kuba watunga torotoro yawe ku bibuga by'amastade nabyo ni ingenzi, kuko iyo bitangiye gukura nyine urabiconga neza, ako nta kandi kamaro kayo. Ikindi wenda twavuga nk'abantu bakora ubworozi bwa kijyambere. Ubworozi bwa kijyambere buriya hari igihe utera imbuto y'ubwatsi runaka. Utera imbuto y'ubwatsi runaka noneho bikazaba ngombwa yuko igihe kimwe uzagenda ukayikata, ukayumisha, hanyuma ukazayibika cyangwa ukazayihunika kugira ngo izakoreshwe mu gihe wenda ubwatsi bwatangiye kugabanuka. Ibi rero nabyo ni byo tugiye cyane cyane kwibandaho. Hari amamashini abikora ku bantu b'ubworozi rwose. Ubu ngubu tugiye kubabwira ku mamashini mwakwifashisha, kuko abo buhinzi bo murumva ko wenda uretse kuba wanda waba ugiye nko kurima cyangwa se icyo twita primary tillage, bivuze ngo ikindi wenda yagufasha no gutunganya nyine ahantu hawe. Ariko nko kuborozi twongeye kubagarukaho, nuko iyi kupa kupa igufasha gukata cyangwa se gutema ya ntuza ya mbuto yawe y'ubwatsi. Wenda iyo tuvuze imbuto nyine urumva aborozi bahita babyumva, hari imbuto ziterwa noneho zikazakenerwa n'amatungo yaba maremare yaba n'amagufi, hanyuma iyi kupa kupa rero ikagufasha kugira gute kubokata. Iragufasha cyane nk'uko nari mbisubiyemo nanone tuzareba hari n'indi mashini igira gute igenda ibwegeranya. Aho ni mu nyigisho y'ubutaha hari n'imashini ibuzinga, nayo n'indi ni inyigisho mbashishikariza kutagira gute kudacikwa. Mwibuka ndetse no gukora subscribe ndetse mugakomentinga wenda nk'aho mutumvise neza wenda cyangwa se mukeneye ubusobanuro bwimbitse. Uze ngo rero akamaro k'iyi tractor slasher cyangwa se kupa kupa ya torotoro murumva ko kagiye gatandukanye kandi karakenewe, yaba mu buhinzi yaba ndetse no mu bworozi.
Ikupakupa rero ukuntu ikoze ntabwo ari ibintu wenda bihambaye cyane niba ariko nabivuga, ariko mu by'ukuri bitewe n'uruganda tukunda kubivuga wenda design wenda tuzabishakira n'ikinyarwanda nabyo, uko ikintu bakiremye biterwa n'uwakiremye manufacturer. Bivuze ngo hari iyo uzabona isanzwe ifite urwembe hasi birumvikana, ukabona ifite icyo twita universal joint, ya yindi kura imbaraga za moteri kuri torotoro nyine birumvikana, ikaza ikazihuza na cya gikoresho twibukiranye yuko uba ugomba kuyicomeka neza ku buryo nta kindi kibazo wenda kicyabamo cyangwa se icyo gucomoka. Ikindi wenda bigizwe nyine na ntuza n'ahantu ducomeka ho kuri torotoro birumvikana dukoresheje icyo twita na mapini n'amaroke, hanyuma ukaza ukayicomeka. Urumva iyo ni design ya mbere, iyo ngiye twibukiranye ko hari ifite nk'urwembe rumwe, ariko hari n'izindi noneho twaturi kuvuze mu gucomeka bisaba ngo ucomeke yego handi ducomekera kuri 3 point linkage cyangwa se kuri bya bintuza bitatu kandi dukwikirira, noneho bikaba ngombwa yuko nanone ucomekaho imipira ya mavuta ya hydraulique muri rusange, kuko design yenda yindi murabona ku ifoto nuko iyi design ifite inzembe noneho eshatu. Ifite inzembe eshatu ivuze ngo buri nzembe zose zirakata. Hangaha ariko twibukiranye yuko hano ubushaka gukata ahantu hanini cyane. Ahantu hanini cyane buze ngo izo nzembe zose zikagenda zigira gute zigenda zikora zikatakata. Ikindi nuko ushobora gukuraho urwembe rumwe ntirukore, sibyo? Hanyuma wenda rwo hagati rwo rugakomeza rugakora. Murabona yuko iyo mipira ya hydraulique yo ijyana amavuta ku buryo ziri ya pisto ziri ku ruhande zishobora kuzamura igice kimwe. Igice kimwe bivuze ngo uruhande rumwe rukazamuka n'urundi rukazamuka ariko rwo hagati rukasigara. Urabona ko hariho n'ama supporting wheels cyangwa se amapine agira gute agenda ayifasha kugira ngo itagira gute igenda itembera neza, ndetse ushobora no kuyajustinga ku buryo igenda kuri kurebure wagenwe. Uze ngo design zo zigenda zitandukana, uburyo ikozemo bigenda bitandukana bitewe n'iki nko nagatangiye mbivuga bitewe n'uruganda. Maintenance yayo rero cyangwa se kuyifata neza ni ibintu navuga ko ntabwo bigoranye cyane, kuko ikintu cya mbere ubanza kwitaho ni ukureba ruriya rwembe niba rugifunze neza, kuko hari igishobora gukorera nk'ahantu wenda harimo ibibuye wenda bikaba ngombwa ku rwembe wenda nk'amaburo arufunze agenda ajegera, cyangwa se rwembe nyine rukagenda rusaza ugomba ibyo nabyo kubireba niba wenda rutarashaje uburyo rwarashaje ushobora kuruhindura nabyo ni ibindi. Kindi ugomba kwita kuri ya universal joint ukareba neza niba ikimeze neza, niba itaragiye wenda ihongoka cyangwa se nta bindi bibazo byageze gute byayiziye. Ikindi rero twavuga nuko nkiriya ikoresha amavuta ya hydraulique, nayo ayo mavuta nyine ugomba kugira gute, ugomba kumenya ko muri tracteur ageze gute arimo ameze neza nta kibazo. Ikindi ukareba niba ari amapine nayo imyuka irimo neza, amaburo niba afunze neza byose, hanyuma ugakomeza kuyifata neza gutyo. Ikindi ni ukwibuka kugira gute kuyikorera isuku. Isuku ni ikintu muri maintenance ku kintu cyose, ntabwo isuku igibura. Ibyo wenda nibyo bikeya nabwira kuri maintenance yayo. Inama rero nagira abantu bose bifuza gukoresha ino kupakupa ya torotoro nuko icya mbere ni ukubanza ukareba ati ubundi ndayikeneye mu buhinzi bwanjye, ndayikeneye cyangwa se mu bworozi bwanjye, ndayikeneye. Kubera yuko bino bikoresho biba bihenzemo gakeya kandi ubona wenda n'umurimo wenda wari ugiye kugikoresha ugasanga ntabwo uri mu nyungu, banza rero niba uyikeneye ureba ubuso ufite, niba ari ubwo guhinga urebe ni uko bungana, niba ari bunini koko urebe imbuto y'ubwatsi wateye niba iri ahantu hanini ku buryo uzayikenera, hanyuma ubone kugira gute ubone kuyikoresha cyangwa se ubone kuyigura.
kuko ufite ahantu hatoya cyane ntago ari ngombwa ngo imashini yigure. Ibingi birareba aba bantu rwose bashaka gukora ubuhinzi n'ubworozi buteye imbere ku rwego navuga rwisumbuyeho atari akantu gatoya wenda. Ikindi indi nama wenda nagira abantu ni ukugira ngo bajye bagurira ku nganda nyine zizewe atari bya bindi twita ngo fabrication locale cyangwa se hari abantu bashobora kwikorera ama design bakabikora mu rwose gusudira se nta kindi akafata urwembe agakata akagira gute ariko mu byukuri bitujuje standards yavuze ngo standards nazo cyangwa se ubuziranenge nabwo wabukeneye kuko urumva niba ari urwembe ruba rwikaraga uvuze ngo rubaye rutameze neza wenda nk'umuntu arukoze atarashyizeho standards nyine zuzuye uvuze ngo rushobora gucomokamo rukaba rwateza impanuka uvuze ngo rero muba mugomba kugurira ahantu ku bigo bizwi cyangwa se ku nganda zizwi kandi zifite n'ubwo buziranenge. Murakoze cyane rero bibutsa gukora subscribe bibutsa ndetse no kudusura ku rubuga rwacu www.torotoro.rw ndetse tuzasubire mu nyigisho z'ubutaha. Murakoze. Mani bahumugisha.